Muri ino minsi hadutse icyorezo mu bakobwa bamwe na bamwe. Ibi byaherukwaga mu myaka ya kera, none byongeye byadutse. Iyi si indwara, si ibirogano, si ibisazi, ahubwo ni amarangamutima akabije aba mu bantu bamwe na bamwe, atera ubushagarira umukobwa cyangwa umuhungu, akabura amahoro atabonye cyangwa ngo yumve umukunzi we. Hari n'abatarya, hari n'abadasinzira, hari abahamagaza umukunzi wabo bakaremba paka bamubonye, n'ibitaro bigatabara bikanga bikananirana paka Damascene cyangwa Jacqueline abonetse. Hari n'uba yarakunze umusitari runaka, yamubona ya marangamutima menshi akamusaza, akagwa n'igihumure paka amubonye ngo bavugane cyangwa amuhobere, nk'uko ngiye kubikwereka muri aya mashusho, aho abakobwa bari kubura ubwenge mu gihe babonye ibyamamare bakunda, bakabura amahoro, bakarira. Kera babyitaga ngo yarwaye akadege, gusa iyi si indwara. Aho Abanyarwanda babera babi babyita umurenge ungana nk'umuntu wahaza imyumbati akajya guhagira ku bantu. Munyemere dutangire ku mashusho yagaragaye aho umukobwa yari yarambirije hasi mu bitaka ku nzira y'abahisi n'abagenzi, wagaragara ikibuno yagiye umuhanda, umunwa yawuhaye induru, avugira hejuru ahamagaza umukunzi we Gilbert. Byatunguye benshi, abantu babura icyo kumukorera, bamushungeraho, akomeza gusakuza ko ashaka ko bamuzanira umukunzi we Gilbert, ariko atakaza amarira. Chéri wanjye nkunda, chéri wanjye nkunda, mwabaye umukunzi wanjye Gilbert, mwabaye umukunzi wanjye Gilbert, mwabaye umukunzi wanjye Gilbert, mwabaye umukunzi wanjye Gilbert, mwabaye umukunzi wanjye, mwabaye umukunzi wanjye. Mwabaye chéri, mwabaye chéri we, mwabaye chéri we, mwabaye chéri we, mwabaye chéri we, mwabaye chéri, mwabaye chéri. Iyi nkumi yakomeje kubura Gilbert. Ese ko polisi yagowe, ubu izajya ijya no guhiga abasore n'inkumi babuzwe n'abakunzi babo? Iyo bigeze ku byamamare, hari abafana bahera n'umwuka kubera ubushagarira bwo kubashaka. Nk'ubu ibitaramo bya MTN Iwacu Muzika Festival byatangiye tariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2026 i Huye. Gusa ubwo hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa karindwi mu 2026, Davis D yataramiye ab'i Karongi, umukobwa byaramurenze abura ubuhumeka, kugeza ubwo Davis D amuhobeye ubutamurekura agarura ubuzima.